Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe abigishamategeko bari bavuye i Yerusalemu baravuga ngo yahanzweho na Belizebuli, kandi ngo umutware wa roho mbi niwe yirukanisha roho mbi. Nuko Yesu akoranyiriza iruhande rwe abwirira mu migani ati, Sekibi yabasha ate kwiyirukana? Ingoma yibyayemo amahari ntishobora gukomera, n'umuryango wabyaye amahari nawo ntushobora gukomera. Niba rero Sekibi yirwanye kicamo ibice, ntaba gikomeye, ake kaba kashobotse. Kandi nta muntu ushobora kwinjira mu nzu y'umunyamaboko ngo asahure ibintu bye atabanje kubahawa umunyamaboko, hanyuma ngo abone uko asahura inzu ye. Nabwira ukuri, abana b'abantu bazakizwa ibyaha byabo bakoze ndetse n'ibitutsi batutse Imana. Nyamara uzaba yaratutse Roho Mutagatifu ntabwo azagirirwa imbabazi bibaho, ahubwo azashinjwa igicumuro cye iteka. Yesu yababwiye ibyo abitewe n'uko bavuga ngo yahanzweho na roho mbi. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, dukomeje kuzirikana amasomo yo mu gitabo cya Samweli. Tugeze mu gitabo cya kabiri cya Samweli, twahereye kukumva inkuru ya Samweli, kurikiraho ya Sawuli nk'umwami wa mbere wa Isiraheli. Tugeze rero ku mwami Dawudi. Dawudi yigarurira Isiraheli yose, Abayisiraheli bakamuyoboka, bakamwakira nk'umwami, akabayobora, akafasha muri byinshi. Dawudi akaba ari umwami ushimagizwa n'Imana yishimira. Dawudi kandi afite umwanya ukomeye mu mateka yo gucungurwa kwa bene muntu, kuko Yesu Kristo yitwa mwene Dawudi. Uko kunga Isiraheli yose bakaba umuryango umwe, tukavuga ko bishushanya ubwo bumwe bwa Isiraheli nshya, ariwo umuryango w'abana b'Imana, ariwo Kiliziya. Twese tukunga umwe muri Kristo. Kristo akaba ari mwene Dawudi. Ubwami bwe bwanyuze n'Imana bukabushushanya ubwami bwa Kristo. Natwe tukaba duhamagariwe kuyoboka Kristo umwami, akatubera umwami, akatuyobora, akaba umugenga w'ubuzima bwacu. Yesu Kristo yaje munsi kubera twebwe no kugira ngo adukize. Kumuyoboka rero dusabwa kurangwa no kwemera. Yesu Kristo adukorera ibitangaza, akaduha n'ibimenyetso kugira ngo dukure mu kwemera. Abigishamategeko ko tumaze kubitega amatwi mu ivanjiri ya none, bamaze ko babonye ibimenyetso, babona ibitangaza byinshi, ariko banga kwakira Yesu Kristo. Ndetse birakabya kugeza ubwo babona ko icyiza kiva kuri Sekibi, bakabona ko Yesu mu bitangaza akora, mu gukiza abantu, kuzura abapfuye, abari bafite ubumuga akabakiza, n'abandi benshi, bakabona ari akoreshwa na roho mbi, bakabona akoreshwa n'umutware wa roho mbi. Yesu ni umukiza, aradusobanurira, akatubwira ko ibyo nabyo biri mu bushukanyi bwa Sekibi. Sekibi, umumarayika wigometse ku Mana ubuziraherezo, ntabwo ashobora kwirwanya. Rimwe na rimwe ashobora gukoresha amayeri yuko byasa nk'aho ari ukwirwanya, ariko nabyo ni ukudushuka, kuko muri Sekibi nta kuri kurimo, nta cyiza kirimo. Ni ukwitonda rero, ntabwo
roho mbi irwanya izindi roho mbi niyo byasa nkaho biba nabwo bari mu bushukanyi bwa sekibi Yesu Kristo ni nyir'ububasha turi kumwe nawe duhashya sekibi sekibi nta bubasha dufiteho tweguriye Imana turi aba Kristo Ingoma ya Kristo ni ingoma y'urukundo ni ingoma y'impuhwe Yesu rero niwe rumuri rwirukana umwijima aratwibutsa ko ariwe nyir'ububasha geranya nuko iyo umuntu yinjiye mu nzu y'umunyamaboko agasahura ibintu bye nuko wari muri mu nzu aba yatsinzwe Yesu Kristo rero yinjiye muri twe yataye mu mitima yacu yirukana ikitwa ikibi cyose yirukana umwijima uri muri twe by'umwihariko umwijima wo kunangira wo kubura kwemera geza naho umuntu yabona icyiza akakitiranya n'ikibi atwirukanemo ubunangizi akaba bigize kimwe mu byaha byo gutuka roho mutagatifu Yesu mu gusubiza abigisha amategeko bashidikanyaga kubasha bwe bakabona ko akoreshwa na Belizebuli nkaho yatubwiye ko dushobora kumwibeshyaho bihere ku bantu bo mu gihe cye bamubonaga nka mwene Yosefu na Mariya bakabona ari umuntu usanzwe ntibibuke ko ari we abahanuzi bari barahanuye mwene Dawudi umukiza Mesiya birashoboka ko umuntu yashidikanya ariko bigeze aho ubona icyiza akora uko kibonamo imbaraga za Roho Mutagatifu ukinangira kugeza ku ndunduro uko no gutuka Roho Mutagatifu gutuka Roho Mutagatifu bisobanura kimwe mu bisobanuro byo gutuka Roho Mutagatifu no kunangira kugeza ku ndunduro Imana duhaye byose Yesu Kristo dukorera byose yaduhaye ubuzima duha isi ngo tuyitegeke hari ibyiza birata impuhwe ze bigaragaza ko ari kumwe natwe kadukorera ibitangaza kaduha n'ibimenyetso byerekana ko uko ko asendereye Roho Mutagatifu byerekana ko ari we mukiza wacu ubura rero uko kumwakira akinangira kugeza ku ndunduro ngo ntacyo Imana ishobora kumukorera winangiye kugeza ku ndunduro n'impamvu nuko kubura imbabazi nuko ntago bisobanura ko Imana yabikennye ku mbabazi kuko wicujije wese nta buryarya arababarirwa ariko winangiye kugeza ku ndunduro kuko umuntu yigenga ngo abura imbabazi Sabirane kurangwa no kwemera Sabirane kubona ubwiza bw'Imana ko Imana iri rwagati muri twe kandi Roho Mutagatifu tumurikire kugira ngo tubashe gutandukanya imbuto ya Roho Mutagatifu n'imbuto ya sekibi tubashe kumenya igikorwa cy'Imana twe kutwitiranya na roho mbi kugira ngo tumenye niba roho ari Roho Mutagatifu atari roho mbi twongere kandi kuzirikana ko ye turi ab'Imana turi aba Kristo tumwiringire twoye kurangwa n'ubwoba bwo gutinya sekibi ahubwo twirukane ikitwa ikibi cyose mwijima by'umwihariko kunangira umubyeyi Bikira Mariya wakiriye Yesu Kristo we rugero rwo kwemera
ukomeze kutubera urugero natwe turangwa no kwemera turangwa no kwakira Yesu Kristo mu buzima bwacu nyagasani Yesu nabane namwe.